baje kudushuka noneho kuko tutari tuzi ibyo ari byo baza kudushuka ngo ihumure ryaba ariko abantu twarapfuye barapfuye barashize turaza tumaze kuza noneho igitsina gore nicyo bafashe bagenda badushyira ahantu hamwe hamwe noneho batujyana hari kwibambiro ubwo baraduhigaga n'imbwa bakazana bakoreza abana b'abasore abo babo bose bakaduhiga n'imbwa nuko baraza baje badusanga aho turabyuka hari hamwe umubyeyi masenge aratubyutsa ati nimuze dusezeraneho byarangiye yisekera kubwo ngubwo noneho baraza badusohora batwambika ubusa abakecuru babambura ubusa bakabasiga busa busa nta kintu bambaye utuntu tutuguti atwo gukingiriza tw'amafuti kubwo rero noneho baje gutangira kwica bahamagara abantu bamwe na bamwe nyine batari baje batuye hafi y'urusengero baraza rero ubwo batwicishije ubuhiri n'amasuka y'amafuni nuko ubwo rero bakaturambika hasi nyine ukubika umutwe ukaryama wubitse inda noneho bagakubita jyewe napfuye muri abo bana batanu ba mbere bashyiraga abantu batanu hasi abana batanu ba mbere nibo napfuyemo barakubita bashyira muri wese bazi ko napfuye narangije ubwo rero noneho baza kumva nyine ndavuze ndavuga nti njyewe ariko ntago napfuye ndacyariho ndi muzima ariko impamvu batanarebamo ngo babibone bidutera n'agahinda cyane ntago bashyinguye neza mwa ayo masanduka bashyinguye mu bintu by'amashashi by'imbaraje by'umukara ibyo bintu bikanatubabaza cyane kubera ko urwibutso nta nubwo bari batubwiye ko bazarwimura bakarushyira ahantu abo bantu baguye nyirizina ariko bashyinguye nabi bari muri ayo mashashi nyine niyo mpamvu utarebamo ngo ubone nta sanduka barimo ni ibintu by'ibishashi by'imbaraje by'umukara birambitse kuri shitingi mama numvaga ko nzakugurira igitenge ukazajya igihe ugiye gusenga ariko ibyo byose ntabwo byakunze ariko ibyo byose ntabwo byakunze ntiwakiriza indabo niyo mpano ziguhaye n'abandi mwajyanye ntimwakiriza indabo n'izanyu zibahumurire neza cyane n'iza ya mashami ya turi mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo nyirizina mu gice cy'amayaga ya Nyanza twasuye urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kibirizi tugiye kwasura hanyuma tuhigire amateka akomeye cyane bityo muri ayo mateka tuyavomemo za mpanuro zo kwanga ikibizo kwanga ingengabitekerezo y'urwango ingengabitekerezo ya Jenoside aye nayo yatumye koko Abatutsi bicwa uko tugiye gusura urwibutso turahigira amasomo akomeye cyane turi kumwe n'umubyeyi ugiye kudufasha gusura urwibutso watangira wibwira abadukurikiye murakoze nitwa Kayitesi Denise ntuye mu kagari ka Cyeru mudugudu wa Karama mu murenge wa Kibirizi Denise urakoze cyane ese aha duhagaze nyirizina hakikijwe n'utuhe duce haranihe ahepfo nihe aharuguru nihe hano hirya nihehe hano haruguru haruduce
ko mu murenge wa Kibirizi nyine mu kagari ka Rwotso hari ya ni mu murenge wa Kibirizi mu kagari ka Mutima hari ya mu bice bicicije kwa muganga ni mu kagari ka Mbuye Iyo musozi ndeba hano hakurya imisozi mureba hano hakurya naho bita muri Mutima no dusoze dukikije Kibirizi Denise urakoze cyane aha hantu urubyutso rwa Kibirizi urubyutso rwa genocide yakorewe abatutsi rwa Kibirizi uri kudufasha gusura kugira ngo duhigire amateka ese rukinguyemo imibiri y'abatutsi igera kuri ingahe 350 350 none se Denise aba iyo mibiri yose ishinguye hano yiciwe hano nyirizina nuko berekire urubyutso barushyize ahangaha niho babiciye ntago babiciye ahangaha bose ntago ariho hari abavuye ku ibambira ariho babiciye abandi babiciye ku maduka ahantu hari bariyeri ikomeye ubwo ngubwo baje kugenda babakusanyiriza hamwe bashatse kubaka urwibutso ahangaha kuko harimo ababyeyi benshi batuye hafi ahangaha noneho rero urwibutso baje guhita barushyira ahangaha babandi bose baguye kuri izo bariyeri ruguru hariya ku maduka bahita babazana bakusanyiriza mwahangaha bose ngira ngo nkuko abantu babibona mu mashusho n'urwibutso ntabwo rufite ibice byinshi rufite igice kigaragara inyuma gusa kirimo imva ebyiri nazo zishyinguye ku buryo buhoraho ntabwo wakinjira ngo ube wabona amasanduku cyangwa se ibindi bimenyetso n'urwibutso rumaze rwa bigaragara ko kurusura nuko hareba ukahigira inyuma ntabwo wasura ngo ubone ibice byinshi ariko impamvu batanarebamo ngo babibone bidutera n'agahinda cyane ntago bashyinguye neza mwayo masanduka bashyinguye mu bintu by'amashashi by'imbaraje by'umukara ibyo bintu bikanatubabaza cyane kubera ko urwibutso nta nubwo bari batubwiye ko bazarwimura bakarushyira ahantu abo bantu baguye nyirizina ariko bashyinguye nabi bari muri ayo mashashi nyine niyo mpamvu utarebamo ngo ubone nta sanduka barimo ni ibintu by'ibishashi by'ibimbaraje by'umukara birambitse kuri shitingi iyo umuntu yumvise ngo abashyinguye ahangaha basaga abo 350 hakazamo izina ku ibambiro amateka nagaruka nyirizina avuga kukwica abatutsi babagore n'abana bari muri aho gace ko ku ibambiro waturamburiye gatoya ubukana bwa genocide byagenze bite abashyinguye ahangaha amakuru ubafiteho y'ukuntu bishwe inzira y'umusaraba rero y'ababyeyi bacu baguye aha ahangaha genocide ijya kuba batangiye bagira gutya bakajya bakora amanama hariya ahantu hari isoko hano haruguru gato ku maduka hari ahantu hari igiti cy'umunyinya cy'inganzamarumbo cyiza cyane nicyo bakoreragamo amanama bice kudutebe tw'udutabureti bakajya bikoranya bakagenda bagakora amanama mu mugoroba gutyo abitwa abasafari n'abitwa bakamanzi safari bari hanze ariko undi yarapfuye n'abandi ntibuka kuko nari umwana ubwo rero ni ukuvuga ngo bagiraga gutya noneho izo nama zimaze kurangira baje kugira gutya baravuga ngo abaturage ngo bajye baza ngo batore imihoro ariko tutazi icyo bagambiriye n'ababyeyi bacu nubwo bari bakuru bari bataramenya icyo bagambiriye ubwo rero noneho baje kugenda batora izo ntwaro bukeye tujya kumva twumva ngo ibibazo byavutse ngo abantu batangiye kwica abandi baje kudushuka noneho kuko tutari tuzi ibyo ari byo baza kudushuka ngo ihumure ryaba ariko abantu twarapfuye barapfuye barashize baradushuka ihumure ribaye turaza tumaze kuza noneho igitsina gore nicyo bafashe bagenda badushyira ahantu hamwe hamwe noneho batujyana hari kwibambiro ubwo baraduhigaga n'imbwa bakazana bakohereza abana b'abasore abo babo bose bakaduhiga n'imbwa bamwe turaturanye bamwe bari naho hepfo nukubwo rero noneho birangiye ba bantu nibo hari harimo abagendaga bakoresha amabariyeri harimo umugore witwa Nonsi yatano yari ameze nabi iwabo ni hano hirya gato mu gasambu n'ubarahari ubwo ngubwo noneho bakagumiza bagenda baza kuduhiga twaje kugenda tugera ku ibambiro tumaze kugera ku ibambiro abantu barazaga bakadusura bakatuzanira ibyo kurya barangije haza gushira iminsi mikeya baraza haza abantu kudusura baraza bazana ibintu byo gusenga n'icyarimo bitwa barugwiza ngo gaba mu Rwotso
harimo nabandi baturutse za Bugesera age ntagomba mbazi neza kwa ko nari umwana nuko ubwo rero noneho birangiye bagize gutya nko kuresha tuzu kwa gatanu niho baje baza nyine kutwica tujya kubona tubona abantu baraje mu gitondo kare cyane tukiryamye hari hatarabona saa 11 za zitaragera neza baraza rero tubona baraje birukanka n'amacumu n'ibiki byose n'imihorera abagirana nuko baraza baje badusangaho turabyuka hari hamwe umubyeyi masenge aratubyutsa ati nimuze dusezeraneho byarangiye yisekera ubwo ngubwo noneho baraza badusohora batwambika ubusa abakecuru babambura ubusa bakabasiga busa busa nta kintu bambaye utuntu tutuguti hatwo gukingiriza tw'amafuti ubwo rero noneho baje gutangira kwica bahamagara abantu bamwe na bamwe nyine batari baje batuye hafi y'urusengero baraza rero ubwo batwicishije ubuhiri n'amasuka y'amafuni nuko ubwo rero bakaturambika hasi nyine kubika umutwe ukaryama wubitse inda noneho bagakubita jyewe napfuye muri abo bana batanu ba mbere bashyiraga abantu batanu hasi abana batanu ba mbere nibo napfuyemo barakubita bashyira muri wese bazi ko napfuye narangije ubwo rero noneho baza kumva nyine ndavuze ndavuga nti njyewe ariko ntago napfuye ndacyariho ndi muzima ubwo rero bagerageje kunkuramo bashyiraho ngaho hari umukecuru utuye aho kwibambira aravuga ati ni mumwica cyangwa mumusubizaho mumukuye nuko batwishe nabi cyane biratubabaza ariko ni ukuvuga ngo kubera Imana FPR yakoze umurimo iradutabara rwose nanjye ikintu nashima leta y'igihugu namwe nkabashimira kuba mwabashije kutubaza ibyo bintu mukatwibutsa rwose kandi ubutumwa nabaha numvaga ibyo bintu bitagakwiye kuzongera kubaho ikindi kandi tubabazwa niyimva abantu bacu barimo kuko bashyinguye nabi ndumva ikintu nabasha kuvuga hari nicyo ahubwo Sedeni icyo gihe abo ababicaga babajugunya mu mwobo ngirango kwibambiro haragaragara hepfo gatoya niho hari umwobo munsi ya kiriziya hari umwobo ijwi umuntu wabashije kugukuramo n'umugira neza bwoko ki n'umugira neza n'umwe muri abo bari baraho ariko yarapfuye nta wuriho ariko uwo mukecuru wavuze ngo nibanyice bansubizemo arahari n'abandi bahamagaraga ngo nibaze bafasha abandi barahari ubwo rero uwo muntu nawe yaratuye aho ariko ntabwo yigeze arambura ukuboko ngo agire icyo akora ariko yashoboye kugira gute gufatanya kugira ngo bankuremo kuko bari banze kunkuramo yarapfuye rero yitwaga Sekagonyori yaratuye hepfo ya hariya kwibambiro buhari umugore we ni uhari aho hantu se mwishwe wenda uraza gucishiriza n'ubundi wari mutoya cyangwa se n'ubuhamya rero ntashize imyaka 27 jenoside yakorewe abatutsi irangiye uko biri kose hagiye haza n'ubuhamya ubundi abaje kwica kwibambiro bica abo babyeyi bica abo bana b'abakobwa nabahe n'abasirikare nabo abantu rero baje kutwica kwibambiro nanjye nubwo ndiho nishyiremo naba haje igitero giturutse i Bugesera kiza gitora abantu bari baraho ngaho bose abari batuyaho n'ibirara by'abagaha ngaho ku maduka nabandi bantu baturutse imatara ariho hantu ntuye hari harimo abantu bahatuye nyine baturutse aho ngaho nibo bazaga bafata baraza noneho babaha ibikoresho barakora ariko bamwe na bamwe mubishe hari akwibambiro binaha ngaha barahari barahari bari abana b'abasore nyine barahari batuye inaha ngaha nta mugabo se waba wari uri kwibambiro hariya nawe bakamwiciramo hari umugabo rero w'umusaza witwaga Nzaramba baravuze ngo reka ngo baze bikize umwaku baraza uwo musaza niwe bishe mbere yacu barabanza bamukubita nyine amafuni nyine anahagaze atararyama yanze kuryama nuko ubwo ngubwo bamukubita amafuni nyine bahita bamwica niwe bishe mbere nyine batangira kutwica twese ngo bikijije umwaku umwaku ubwoko ki umwaku nyine w'uwo mugabo bari uri mu banda ari we wenyine wenda se
nyirizina ubwo turi muri cya gice cyo kumva umubabaro n'urugendo rukomeye rwarinze rugeraho abatutsi basaga 350 bashyinguye ahangaha bicwa kandi biganjemo ababyeyi n'abana b'abakobwa aho kwibambira ubundi hari iki kukibaha bashyize habaga iki impamvu rero kwibambira bahadushyize twari benshi baragiye badukusanya batubwira ati ntabwo abagore n'abakobwa tuzabica mwebwe nimuze tubijyanira ahantu tuzajye tubacungira umutekano kugira ngo hatazagira umuntu bica ubwo rero noneho barahatujyana kubera iki hari urusengero bararebye abona niho hari bukwirwamo abantu benshi bahita badukusanyirizamo twese twagendaga turyama hagati y'udutebe twari twubatse tw'amatafari ya rukarakara noneho tukagenda dusasamo imisambi abantu baratugemuriraga ibyo kurya nyine tugateka tukarya nta kibazo kirekire twahagiriye usibye abo bacungaga umutekano wo kugira ngo nibagwira bazahamagare babandi baze batwice ubwo rero ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatanu niho baje kutwica wenda mukanya dushobora kuhagera tukareba nibice rwo rwaruri kiriziya umuntu akareba naho no kuva muri kiriziya mbese umuntu akasura naho aba dufatanyije abo dusangiye gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe abatutsi rwa Kibirizi ngira ngo amasomo nyirizina ntabwo ari buze gutinda kumvikana kubera yuko yo hajemo kwica ababyeyi ukica wakonyeje ukwica tuzi n'impuwe z'abagore tuzi n'ukuntu rwose amasomo yo araza kwihuta umuntu wese ugeze hano tuvuge ari uvuye Kigali avuye mu mahanga se mbese utari utazi ibyo abatutsi bashyinguye ahangaha ni irihe somo wamubwira uti iri rijyane uryigisha umwana wawe ni irihe somo jyewe isomo numva nabaha nuko ibi bintu byabaye baraduhemukiye kugira ngo umuntu atinyuke yica umubyeyi ufite imyaka nka 80 wamwonkeje cyangwa se akamugaburirira umwana cyangwa se akaba yaranamureze gatinyuka agafata umwana w'imyaka 2 utaranavuga cyangwa se w'imyaka 3 utaranabashije kugira icyaha yamukorera nagira ngo rwose mbahe iryo somo ko barahemutse baraduhemukiye ariko nyine ntibizongere kubaho ukundi nibyo nyine twasabaga leta mu mbaraga zayo kandi n'Imana ikabibafashamo yego ese ndabona hano hirya hari urugo hano hari urundi harahari urundi hano hari urundi ubundi urugibutso nta na rimwe rurahura n'abantu bapfobya bakaba barukorera ibintu bitari byo murumva na rimwe oya ntabyo jyewe ndumva kuko bibaye nabimenya kubera ko harani kwa musaza wanjye ahangaha hari kwa mukamarume ariko mukamarume yarapfuye urabona n'imidugudu mishyashya bubatse ahubwo amazu yo hirya ahangaha usibye iyo ngiyo nshyashya iri ku muhanda hirya aho nibo bari batuye nyirizina naho izi zindi zo ku ruhande nizo bagiye bubaka bushyashya aho hepfo hari kwa masenge nawe ashyinguyemo hano hari ahari iriya nzu nini aho hepfo handi hariyo umwana nyine nawe wari ufatanyije n'abantu batwicaga we yahigishaga imbwa nyine bari bamuhaye imbwa ngo ajye yirwa ahiga abantu mu gisambu baza rero twakwiruka akadushumuriza imbwa zikaturya bungu b'amaguru n'iki badukubise impirizi z'uyu misumari amaguru yanjye bungu byose biriho Deni tukomeje gufasha abo dusangiye gusura uru rwibutso rwa Jenoside yakorewe abatutsi rwa Kibirizi hashyinguwe abasaga 350 biciwe nyirizina hanini ahitwa kwibambiro ubundi muri rakiriziya warutubwiye bari babashyizemo babegeranya ubuzima bwaho mbere yuko babica byabagendekeye gute twari turiho nabi cyane mu buryo bushoboka ni ukuvuga ngo no kurya kwari ukwekonomiza nyine kubitewe n'ibiryo abaturage babaga batuzaniye nabo si bose na n'uwitwaga murokore yari umusaza w'umurokore n'ubundi nk'abandi bantu bari batuye hano hakurikiga ko ni ukuvuga ngo bakoraga uko bashoboye bakazana udushobotse wakoramo rimwe ugakoramo ariko twari tubayeho nabi noneho rero hakagira gutya hakaza abantu bafite imbaraga bakaza bagatoranyamo abana b'abakobwa na ubona mbese bigiye hejuru gakeya
bakaramo n'abagore babashije kuba bakiri batoya bakajya kuba viola nyine bakababohoza bakagenda bakabakora bya mfurambi nyine ubundi bakagaruka bakajugunya bakigendera bakagomeza nyine bakagira bakagaruka bamwe babaga hafa aho bacunga yuko hari abantu bavuyemo bagiye bakeka yenda ko tuzapfa noneho bakagira ngo abantu bavuyemo baragenda abantu bagahoraho bacunga bameze nk'abacunga umutekano ujyanye se n'utwibanze nka nk'utuzi bwiherero hari ubwo ku rusengero hari ikintu kindi cyabafashaga ku rusengero hari wese ariko amazi nkatwe babana twari tukiri bato twajyaga kuyivomera ariko ntabwo twakundaga kugenda cyane kuko hari n'igihe nigeze kugenda ngeze kuri kano umuhungu umwe witwa Mafara arambwira ngo ariko ngo urimo urajya kuri kano ngo papa warimo yica abantu ariko yaramubeshyeraga yarambeshyaga nyine bwa byari ugukuza icyaha kuko babandi bazafatanya bari hafa aho kubera ko musaza wanjye wo ngo yari yaragiye mu gisirikare ubundi twe bashakaga kutuzimya burundu ngo ntazagira umuntu azasanga ngo amubwire ibyabaye ubwo rero noneho nibwo nyine twarakomezaga nyine tukagenda tugerageza uko dushoboye ko tuzi tukatubona mu buryo nyine budashobotse natwo tutahagije ahubwo se ahenshi usanga ari interahamwe z'abagabo zicaga ari ukurumva none aho ngaho hari hateraniye abamama abakobwa nta interahamwe z'abagore zigize zigaragara mu kuvuza induru cyangwa se mu gutangatanga cyangwa se kuza kwica abandi babyeyi bagenzi babo aho ngaho rero umuntu wagerageje kugira hari umudama wirukanse nyine bagiye gutangira kwica barimo bamburana batwambura imyambaro noneho umudama yari ahetse umwana arirukanka n'umugore wa mubyara wanjye ubu ngubu ariho nawe aracyahari noneho uwo mukecuru aranahatuye ubu avuze induru ngo arabacitse nimutangire undi rero wabigizemo uruhare n'umukecuru uhamagaye umuhungu we ngo ndundu ngo waje ugafasha abandi nuko abo ngabo niba babashije kubikora naho abandi bakoraga mu midugudu nk'uku nguku bafite amabariyeri yasanga umuntu wihishe iwabo ugasanga agiye kuzana ibyo bitero bikomeye ngo bize bimwice dukomeje gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kibirizi ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kibirizi nyirizina ni mu mayaga ya Nyanza ahubwo se wenda dusoza utu dusozi wagiye tubwira uko biri kose hari hatuye Abatutsi naho nta musozi wabaguta afite bawutuyeho abahiciwe bandi bo bashyinguwe he hari urundi rwibutso ruri hafi y'urunguru ku buryo ariho wabashyinguwe hariya rero hani mutima hari urwibutso noneho hariya mu gasambu hari ahantu biciye abantu harimo n'umubyeyi wanjye w'umumama babakwe hari hejuru ku gasozi gahari bita mu ngendo mbi noneho babashyira ahantu muri wese ya hano mu gasamba ahantu hari hatuye bakabagamba ubwo rero iyo wese abantu bashyizemo babakuyemo bajya kubashyingura ikarama noneho abandi bashyinguye imutima abo ngabo bavanye ikarama babashyinguye Nyamiyaga nta handi hari urwibutso urwibutso ruri mutima yego ahangaha ku ishuri none se uretse ku ubungubu turi mu gihe cy'icyorezo cya coronavirus cyateye ubundi imbere gatoya mu yindi myaka mu gihe cyo kwibuka ahangaha mwakoraga iki byagendaga bite ahangaha rero mu gihe cyo kwibuka twarazaga nyine tukahakora isuku wa munsi noneho ngo zirindwi tukaza nyine tukahagera tukahasengera ubundi tukajya mu biganiro bisanzwe ku murenge ubwo mwashyiragaho n'indabo birumvikana twazanaga indabyo tugashyiraho ubundi tukahasengera ubundi tukagenda tukajya mu biganiro bisanzwe ku murenge cyangwa se haba hatangiye nyine ijoro kurarikiriyo naho tukahaza tukaharara rimwe na rimwe ariko ntabwo ari iteto yego Kayitesi Denise turagushimiye kandi ubwo ryajwi ry'inkotanyi ryakubwiye ngo humura ntugipfuye rikiriho ababarokoye baracyariho kandi inabi ntabwo izongera kuganza ineza rero turagushimiye cyane wimpore n'abandi barokokeye
muri kano gace bafite abao bashyinguye ahangaha muri rusange bose bimpore kandi Imana iguhe umugisha ubwo wagize izo mbaraga zo kutubwira ubukana bwa genocide hano hantu ugafasha benshi kuhasura n'amasomo bahigiye nibyo koko ntabwo ikibi kizasubira urakoze cyane rero Imana iguhe umugisha tusangire Papa, uzi kwa mashuri na yarangije ndetse ubu nakazi nako ndagafite ndetse n'umukazana wa Sasiro Ariko nibyangundiye Ese undi papa wanteganyiriza iki Ese cyara mashuri cyangwa hari nibi Ese waruzi ko narumbuye Ese uzi ko butura bwawe yarongowe Ndetse ubu abyaye kane Nafugaga
muzakire muzakire.